nitugire ibirenge nimugire muheke iyo muri gasabo dukeneye abahinzi batabaza kubigega iyo muri gasabo dukeneye abahinza batabaza kubigega ushaka kunyomoza muri bibiri turimo nyarukira gasabo kangono n'amatongo ziri nyabutongo harasa no muri togo nuzibatiwe kiyoko uzasanga ikumbiriza gusaba amazi imana karinga karinga wo gahera we ibishahusi bishangu gushanga amashaza yo gusharika karinga karinga wo gahera we ibishahusi bishangu gushanga amashaza yo gusharika auditora militeri nayo igahabwa raporo y'ubwo bugizi bwa nabi bwakozwe n'abitwaje intwaro kandi usobanura ko inzego z'umutekano nazo zose ziba zarangije gutanga raporo yanditse aho usobanura neza ko haza ikindi gice kindi cya kabiri nacyo kivuye mu nzego za gisirikare kuza kuzibangatanya ibimenyetso nibyo koko akenshi usanga amasasu ya murase ibisokonkoro byacyo bitwarwa ndetse bagahita bahimba impamvu zo gutera ubwoba mu baturage kugira ngo na wa wundi wabibonye iyo batamuhitanye mu gihe gitoya aburirwa irengero bitaba ibyo hagapangwa uburyo kibwo kumuhitana hakoreshejwe uburyo bwa gisida mu gihugu birazwi kandi bimaze kwimonogoza urakoze cyane ko utubwiye ko waba uzi abafashe abavandimwe bazibahamwe Noweli uri mu gihugu cya Australia kandi ko yakuwe mu modoka yerekezaga mu Mutara urakoze ko uduhaye ekereje isoma kuri kino kibazo tukaba tuboneyeho n'umwanya wo guhamagarira bamwe mu bahoze ari abasirikare bashaka kwitandukanya n'ubukozi bw'ibibi bw'aka gatsiko k'amabandi kuko ubuhamya tugenda duhabwa n'abahoze ari abasirikare cyangwa se bakora mu nzego z'umutekano bigaragara neza yuko ibyaha byabo birangije kuba documented nta na rimwe bashobora kubisibangatanya burundu kuko .com ntabwo twari tuzi ko umuzungu kino gihe abakoze ibyaha muri 94 muri 90 ntago bateganyaga yuko iki gihe kizagera cya .com byarabatunguye si cyo cyonyine ndazi muri 98 imodoka zose zerekezaga mu Mutara iyo zageraga imusha abagenzi bose bavanwaga muri ayo matagisi aba bahutu bose bagahita bicwa ibyo turabahamya bo guhamya ubugome ndengakamere bwakorewe kuri uwo muhanda niba hari n'abandi bazi ubuhamya bwagiye bubera cyane cyane muri Gisenyi na Ruhengeri mu gihe cy'abacengezi ubwo nabwo bazabushyira ababishinzwe muri no minsi turimo turegeranya ibyo byaha byose birimo bikorwa n'aka gatsiko k'amabandi mu by'ukuri hari umuryango nzi wari ugizwe n'abantu 25
aho uvuka komine segiteri ndetse na Serire ntabwo nabitangaza ariko aba bose wari umugabo w'umukire ukomeye cyane yari entrepreneur bose 25 barishwe kuko bari barahungiye iwe bose batsindagirwa mu misarane itatu yari mu gipangu kiwe nyuma yo kwegera bamwe mu bayobozi abarokotse muri iyo famiye harokotse abantu 4 basabye yuko iyo mirambo y'abantu 25 ishinguwe yanazwe muri iyo misarane bari abahutu ariko agasaba yuko abaturage bo muri uwo murenge bamwemereye yuko bayikura muri iyo misarane kugira ngo ishingurwe mu cyubahiro ariko buri hose yageragezaga gutanga ibaruwa bamuhitaga bamushyiraho ingengabitekerezo ya genocide kuko arimo ashaka gupfobya genocide bakamubwira bati se abo bantu bishwe nande yasobanura ko ari inkotanyi zabishe cyane ko zari ziyobowe n'umu kapitene bitaga Kiboko icyo gihe Kiboko yari akiriho n'abitwaga babayingana ibyo birazwi kugira ngo rero asobanure ko aba ba Kiboko b'inkotanyi aba babayingana ndetse imitungo yiwe kenshi yasahuwe na Colonel Rwahama ibyo ni ibintu biri muri kodi dufite kandi dufitiye n'ubuhamya kugeza n'ubu ngubu abo bantu baracyatabye muri iyo nzu kandi iyo nzu ifite abantu bayibamo ifite abo barokotse bose nibo baba muri iyo nzu ariko namwe mutekereze tuwarete zo mu nzu zirunzemo abantu utekereze imitima n'ibikomere n'ibisebe biri mu bantu batuye muri iyo serire abazi neza ko uwo mugabo yari inyangamugayo yafashije abana b'impfubyi kubarihira amasegonderi abafasha kubabonera imirimo n'ufite n'udafite ikintu afite ariko afite ubushobozi akamwegera akamuha iduka akamuha capital akamujyana i Kigali akamwereka uko bakora yari yarateje imbere Serire n'akarere muri rusange rero ibi bintu byabaye mu gihugu hafi ya hose katwikomereze kuri kino kibazo Franka akomeza yibutsa abapolisi abasirikare abadepite ko bakwiriye kumenya ko Sebuja wabo mukuru ari we bagombye gukora mu nyungu ze ari nazo shingano bahamagarariwe ari nabyo barahiriye batarahiriye gukorera umwicanyi Kagame ahubwo barahiriye gukorera abaturage haba mu mvura haba mu zuba haba mu mbeho haba igihe cy'amage haba igihe cy'amahoro umuturage akwiriye kuba ari we center ibikorwa byose by'igihugu na politike bishingiraho ariko ni ryari umuturage député executive umudaso umupolisi batekereza ku nyungu z'uno muturage urakomeza wongera wibutsa aba bose bavuzwe ruguru gutekereza ukuntu bari bameze mu gihe cya Starago inzara ibari ku mugongo amazi banywa ibiroha ibyo kurya byabo ari imfungure nazo zabonekaga rimwe na rimwe nyamara kandi kubera imisoro y'abaturage ibifu byanyu
byongeye kubyimba birenda guturika. Ibyo byose mwirengagiza ko ari imisoro y'abaturage uno munsi ibahinduye abo muri bo kino gihe mwitwa banyakubahwa. Nyamara nyakubahwa wakagombye kuba ari we shingiro ry'ibyemezo byose mufata ni umuturage. Kuba rero isaha y'uno munsi dushaka yuko ubutegetsi tuzasingiraho mu gihe izi ngoma zose zishikamira rubanda zizaba zivuyeho ni ukuzagarura ubutegetsi bwose bugashingira kuri rubanda rwa rugufi. Ndagushimye cyane Frank kuko ibi biganiro bigenda binyereka yuko birimo kuvamo umusaruro kandi ko inshingano ya twitoze demokarasi ari ukugira ngo buri umwe amenye uruhare rwiwe mu kubanisha Abanyarwanda mu bumwe n'amahoro ari ryo shingiro rya demokarasi. Franka, ntaho nahera ngushimira inkunga yawe no kuba udusobanurira imikorere y'abasirikare. Nifuzaga ko abaguhakana kutari majoro bajya ahagaragara nabo bakagerageza gutanga ibitekerezo byabo kuko abantu twenshi turi kuri zino mbuga tumajije kubona uruhare rwawe mu kubaka igihugu kizira amakemwa. Ndagushimiye cyane by'umwihariko nkaba kandi nongera kugusaba gukomeza gutegura bino biganiro by'inyurabwenge cyane cyane ko abakwiriye kubwirwa ari nabo bakomeje kugira ibikoresho mu bwicanyi, mu bushimusi, mu buhotozi, mu kubuza imiryango, mu gutegekesha iterabwoba rimeze nka Alshababu abenshi ari bagenzi bawe bakiri mu uniform z'abaturage. Rero umurimo wawe ni munini Franka mu gukomeza amasomo. Twizera neza nta gushidikanya ko niyo akatsi kamwe karimo kava ku nzu y'ibyatsi inzu iragiraho ngayo igasambuka. Uru rugamba turiho rwo kubohoza Abanyarwanda bibice byose bagizwe ingwate, abasirikare ni mwebwe mufite uruhare runini cyane kuko ibikorwa byinshi cyane by'urugomo mu gihugu cy'u Rwanda bikorwa n'inzego zishinzwe umutekano. Rero tuguhaye ikaze mu biganiro bikurikiraho, tunashishikariza na bamwe mubazakurikira ibiganiro byacu kukwegera no kukubaza bimwe mu bibazo bibaza ku mikorere y'igisirikare cyane ko uri mu gicumbi cyabo ukaba ari na senior officers. Buriya bimwe mu byagiye biba hari amakuru udufitiye kandi witeguye kuduha. Iyo nkunga nituyikwaka mu gihe cyayo ntuzazuyaze kudutabara kuko buri rupfu rwose rw'umusaza utavuze se commune bibliotheque kiburire twe turacyagufite. Rero tugutegerejeho umusaruro ku bintu byinshi. Murakoze, mugire ibihe byiza, Imana irakarama. Uwiteka watahaga mu gihugu cy'u Rwanda abampera amahoro n'ibyo imitima yanyu yifuza. Murakoze. Shuti muvandimwe, aha ngaha inimero yawe ndayibona, reka nongere nyisubiremo, ni +25079821570. Papa Chari. Hano ntago dufite inyungu kumenya niba ari Kagame, niba ari Ndahiro David, cyangwa niba ari Maske, cyangwa niba ari undi muntu uwo ari we wese bashyiraho agakina komedi yiyita Kagame umukuru w'igihugu. Izo senario
ntacyo ahangaha ku rubuga twitoze demokarasi zatumarira kuko ntabwo ari zo nshingano za Kagame. Kugenda muri bino bihugu watubwiye ntabwo aricyo yarahiriye afite ibendera mu nshingano ze za mbere, kwari ukurahirira igihugu cye kwa zakorera Abanyarwanda. Kenya, Ubudage, Ububiligi, Senegali, Mauritania, Jordani, Egypti, Germany, Zambia na Congo ntabwo muri constitution y'Abanyarwanda ari nabyo yarahiriye, nta na rimwe ibyo bihugu birimo. Ntabwo wakagombye umbwira uti yari Burundi, ukambwira uti yari Tanzania, ukambwira uti yari Uganda, aho ikibazo cy'imipaka no kugezana n'ubu ngubu kikiri imbogamisi. Yari muri Congo, aho abana mwirirwa mubashora muri ya genocide, mubabesha ko mugiye kubabonera imirimo muri Uganda, nyamara kandi barimo kubapasagurira imitwe. Birashoboka ko atari abana banyu, bigashoboka ko atari abana mushaka mwifuriza avenir nziza, kuko abanyu bari Buraya, banyu bariga neza, banyu bariga mu mashuri, abanyu bariga muri ya misoro y'abaturage bacu. Akenshi rimwe na rimwe mudutegeka kudusoresha ku ngufu, nta mwana wanyu upfira muri ziriya ntambara zanyu mwateguye zo muri Congo. Nongere mbibutse kandi mbihanangirize yuko mukabije kongera gushyira muri Uganda mu majwi, kuko iki ubuhamya bw'uriya mwana utazi gusoma no kwandika yivugira ubwe avuga yuko mwabafashe iwabo muri Gishyita ari benshi, mubapakira amamodoka mubabwira yuko mugiye kubashakira imirimo muri Uganda. Mu yandi magambo bishatse kuvuga iki? Mwavuze ko Dr. Hitimana yagiye muri Uganda, muvuga yuko Colonel Kiza nawe yagiye muri Uganda kandi ku imodoka ye yasanzwe ku mupaka, muvuga ko umuhanzi Bahati Innocent nawe hari inzira mwabonye yerekeje ko yagiye mu gihugu cya Uganda, n'abandi bose bagenda bicwa bakaburirwa irengero bose mubitirira yuko bagiye muri Uganda. Iki ni ikimenyetso simusiga cyerekana yuko ababyeyi babo mu gihe bari kubona abana babo batagarutse stiro bari kubazwa n'inzego za polisi muri rya tekinika ryanyu ry'ikinyoma, bakazashyirwa ku maradiyo n'amateleviziyo bavuga yuko abana babo bababwiye ko bagiye mu gihugu cya Uganda, kandi ku rundi ruhande baratabye amashyamba kubafumbiza amashyamba muri Congo. Iki ngiki byongere bisubizweho kandi ababika inyandiko mwongere mu kibike. Uyu ni umugambi ukomeye w'aka gatsiko, bikaba biri muri diskuru yitangiwe ubwe ku mugaragaro General Mubarak. Umwana yongeye ababwira yuko bababwiraga yuko babatwaye kubashakira imirimo muri Uganda. Nyamara kandi General Makenga, bamwe muri abo bana bavuze yuko bataje muri Congo kurwana, ahubwo bo babafashe mu Rwanda mu mashuri, bababwira yuko bagiye kubakaze muri Uganda kubw'ibyo ngibyo aho kurwana, buwe nibamureke atahe asubire mu Rwanda. Bose babashyize ku murongo babakubita amasasu. Umwana muri process yo gutoroka nuko nguko ingabo za Congo zamufashe zimuta muri yombi. Aha ngaha rero ndagira ngo nongere nibutse yuko kujya mu gisirikare ntekereza ko ari ku bushake, ariko niba kugira ngo abantu binjire mu gisirikare cyo mu Rwanda
bafatwa ku ngufu, ababyeyi babo batabizi, abayobozi b'amashuri bagategekwa kutagira icyo bavuga, abana bakurizwa amakamyo ku ngufu bakajya mu ntambara aho umwana avuga ko yari amaze ibyumweru bibiri. Iyi nayo ni genocide nini irimo gutegurwa. Ku bw'ibyo, abaturage b'abanyarwanda bakeneye kuba babona Kagame kugira ngo bamubaze aho mujyana bano bantu banyu bapfira muri Kongo. Kagame bamubaze iki kibazo cy'inshinge za COVID, musanga abantu mutahaye ibyo kurya, mutahaye imiti, mutafashije, baba mu buzububi. Ese ubundi ko nabonye bamwe bavuga yuko mufite igihugu cy'iterambere cya Singapore, abantu cyuma na Afrimax berekana ko baba mu misarane, abantu kurara muri toilette, abantu batavurwa, abantu bafite ibibazo bikomeye barashakuje, bararize, igihugu cyuzuye amarira, cyuzuye imiborogo. Kagame ntaboneka, ntasura abaturage, ntabaganiriza, ntiyumva ibibazo byabo, ntashaka gukemura ibibazo bya Kangondo ya mbere n'iya kabiri. Imitingito yarabaye ku birunga, amazu muri Gisenyi arasatagurika, abantu imvura yaraguye itwara amashuri arasambuka, abantu babaho nabi, ibibazo byose, abantu bararira, inzara ibamereye nabi, ibiciro bimeze nabi, abantu barimo bararira yo kwarika. None murimo ahangaha ku rubuga murimo muravuga ngo nibareke kwerekana, nibareke kuvuga ko ibi ngibi bya Photoshop. Murimo muratwereka ari kumwe n'ingagi, aratwereka ari kumwe n'imbwa, muratwereka ari kumwe n'intare. Kagame mwagombye kumutwereka asuye abaturage, aganira nabo, bakorana umuganda, abasobanurira zimwe mu ngamba za leta ku bikorwa ibyo ari byo byo. Ibi n'ibi ntabwo ibi ngibi umuturage nabura Kagame azatangira gutekereza yuko koko bishoboka ko Kagame yapfuye. Ntabwo rero Kagame akiri mu mashusho, ntabwo akiri muri video, ntabwo akiri muri Photoshop. Dukeneye Kagame kumubona yi atekereza ishingano z'abaturage abamuhemba. Uniform yambara n'uriya mwenda Kagame nta kintu na kimwe cy'amafaranga atanu yishura, nta nubwo azi ku isabune igura. Ntabwo Kagame azi ngo inite y'amashanyarazi igura ngahe, ntabwo Kagame azi ngo urukweto runuru rugura amafaranga ya naya, ntabwo Kagame azi ko umuntu agenda kugura umwenda hakabaho kumvikana, ndaguhaye angaya ntayo mfite urongeraho angaye ngaho yazane. Ibyo byose aba bantu bose birirwa badutegekesha ino nkoma ino nkoni y'icyuma, ntabwo ibiciro ku masoko bazi uko bimeze. Kubera iki? Umuntu agenerwa amafaranga igihugu kimuha, akagenerwa amafaranga yo kwakira abashyitsi, akishyurirwa amazi, umuriro, akishyurirwa mobile, akishyurirwa communication. Nyuma yamara kurangiza kuba comfort zone, umuturage niyo yapfa, umuyobozi wo mu Rwanda ntacyo bimubwiye. Franka wakoze kubera ko wavuze uti aba bantu bari ingegera, baryaga imyumbati, bacukuye mu mirima y'abantu, bagacukura imyumbati, bagacukura ibijumba, bakavovora ibigori bitanatetse. Ariko isaha y'uno munsi muri very comfortable, mumeze neza, nta kibazo mufite, mwirengagije bosi wanyu ninde. Mugiye mutari mwamenya yuko umuturage ari we shingiro ry'imibereho myiza, akaba ari nawe shingiro ry'ubutegetsi bwanyu. Twebwe hano ntabwo opposition ari igikoresho cyo kurwanya government. Opposition ni itara, opposition ni urumuri, opposition ni igisumuruzo, ikibereka ngo ahantu hanaha abaturage barimo kwijujuta, ahantu hanaha turabanenga imikorere yanyu, nimukosore ibi ngibi. Buri gihe cyose mwumvishije opposition ikivuga mugakosora, opposition ikivuga mugakosora, itangazamakuru nka bacyuma icyo muvuga bagakosora, gasasira ibyo ababwira mugakosora, idamanye ibyo ababwira mugakosora, Rashid ibyo ababwira mugakosora, Christopher Kayumba ibyo ababwira mugakosora, Deo Mushahidi ibyo ababwira mugakosora, Kizito Mihigo ibyo yababwiraga ku bumwe n'ubwiyunge mugakosora, u Rwanda rwarushaho kuba paradizo. Ariko uko mutagenda, uko murushaho kugenda mufunga inzira yo yijwi rya opposition, murushaho kugenda mujya mu cyobo. Icyobo ubuhanga ahantu kigeze
kigeze yuko abaturage bazavuga bati iki cyobo ni kirekire cyane mu kirenze hitaka abaturage rero nima murimo mucukura ubutetsi bwa FPL mucukura mu cyobo mwinyi nimukomeza mwinjira hezo uko bababwira mucukura icyobo uko mwanga ibyo tubabwira mucukura icyobo aba opposition nirijwe rya civil society mucukura icyobo icyo cyobo ni kimwe na kuba kirekire abaturage bazafata itaka buzuze cyacyobo bagipfuke aha niho mugeze ariko niba mwumva ni mwumve ijwi ry'intabaza rubanda irababaye mukosora ibibazo abantu bo hanze barimo barasakuza ntago dukeneye Kagame wirirwa zenguruka dukeneye Kagame wo kumwibutsa ko mushingana afite izo yarahiriye n'ugukorera abaturage igihe abaturage rero batazamubona Kagame akora ntabwo umuturage uzavuga ko yapfuye cyangwa kuriya mumuha ari maske ntaga zabarenganye kuko Kagame twese tumuzi akorera abaturage ni mwumva ijwi rya rubanda kandi buri wese kuri no rubuga twitoze demokarasi asabwe gutanga ibitekerezo byiwe uko abyumva ntangingimira kuko n'ubusanzwe wanga kuyamenera igihugu cyawe imbwa zikayagotomera ubusa murakoze abakunda amahoro n'abayifuriza abandi Rurema Kene Megisha abaha ibyiza n'iby'imitima yanyu yifuza kuri uyu munsi wo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ku rubuga rwacu twagize umugisha w'umutumire wacu w'uno munsi bita Papa Chari twagira ngo tumubaze kuri uyu munsi bamwe mu bacitse ku icumu barimo kunyagirwa kwirukanwa mu mazu gutereranwa no kurenganwa Kanombe yuzuye bakajuriti bacitse amaguru n'amaboko barwanirira kugeza ingotanyi mu rugwiro hari abacitse ku icumu benshi barimo Idamange Cyuma Christopher Deo Mushayidi n'abandi bose barimo gukorerwa torture mu nzu z'imbohe hakaba abana abakobwa urungano impfubyi n'abapfakazi iwacu mu bugari no mu midugudu barimo kwicwa n'inzara indwara hari abari mu bitaro bitandukanye hari abandujwe sida n'abasirikare ndetse n'abakada bakomeye ba FPL mu byo bise gutanga insinzi benshi inyama zirimo kujojoba kuri no munsi nk'uyu nguyu nabazaga Papa Chari mwateganyije abantu nk'abo ngabo tuvuze muri icyo gice cyo hejuru imiryango yabo kuri no munsi nk'uyu nguyu nk'inkotanye ziri ku buyobozi mwayitekerejeho iki murayisura mute n'ubuhe bufasha mwabageneye murakoze mboneho n'umwanya wo kwihanganisha imiryango y'abacitse ku icumu inshuti zabo kubafata mu mugongo no gusaba Uwiteka Rurema ngo imibiri y'ababo iruhuke amahoro murakoze tukomeze kwihangana no kwihanganishanya ni twitoze demokarasi.